dusoma ijambo ry'Imana mu Baroma, turasoma igice cya munani. Dusome ku murongo wa 37. Oya, ahubwo muri byose turushishwa ho kunesha n'uwadukunze. Iki gitondo cy'uyu munsi twongeye kandi kubifuriza umugisha w'Imana. Tunejejwe n'uko Imana iduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Imana ibahe umugisha kubwo kudukurikira. Imana ibahe umugisha kubwo kudushyigikira no gushyigikira umurimo w'Imana. Abatuye ku isi hose, icyo Imana yadushyize ku mutima ni ukugira ngo dusangire ijambo ryayo. Muri uno mwanya dufite ijambo rivuga ko abakristo bari mu butsinzi kandi nta kizabanisha. Bafite ukuri ko kunesha 100%. Nta kintu na kimwe gifite imbaraga zo kubakura mu biganza. Nta kintu na kimwe gifite imbaraga zo kubanyeganyeza. Nta kintu na kimwe gifite imbaraga zo kubasha kubakura mu biganza by'Imana. Ugize iminsi ubwirizwa ko nutareba neza uzagwa, nutareba neza uzabivamwo, nutareba neza uzaneshwa, nutareba neza tuzagera mu ijuru, nutareba neza uzabivamwo, urabe maso ibintu nk'ibyo. Ariko uyu munsi tuzaniye ubutumwa bukubwira ngo Kristo yaratuneshereje, Kristo yaradutsindiye, Kristo yadukoreye ibyo twananiwe gukora, aduha intsinzi, natwe turi abatsinzi, kandi ahubwo ntidutsindwa, turushaho kunesha binyuze mu wadukunze. Bibiliya ni ukuri. Kimwe gusa mu kibazo dufite abantu b'Imana bafite ni uko badakomeza ukuri kw'ijambo ry'Imana, nuko batemera icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ariko twemeye icyo ijambo ry'Imana rivuga, ijambo ry'Imana rikagira ubutware ku buzima bwacu no ku bitekerezo byacu, tukareka ibyo twamenyereye n'ibyo twabwiwe bidafite ishingiro. Ibyo rero zaduhesha gukomeza kuba mu butsinzi. Ariko abantu bari mu gutora ibyo baraguye, ibyo bakwiriye hirya bidakwiriye, akaba arizo bagira ukuri, akaba arizo bagenderaho. Ibihuha n'ibinyoma nibyo bikwiriye kuruta ijambo ry'Imana. Ariko tubaye nk'abagaruka tukemerera ijambo ry'Imana, twakubakwa kurufatira. Bibiliya zivuga ngo, Bibiliya iravuga umuntu wumva iryo jambo ry'Imana akarikomeza ni umunyabwenge, ni inzu yubatse ku rutare, nta kintu na kimwe cyayikubaho. Nta muntu wafata ijambo ry'Imana icyo rivuga kuri twe wanyeganyezwe n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ntacyo, nta na kimwe. Iki gitondo nshatse kuvuga iryo jambo kugira ngo nkubwire ngo umenye ko ushobora gutsindwa, utazanatsindwa, tuzumvira utsindwa, nta n'iki ihari cyagutsinda binyuze ko uri mu wagukunze mu biganza bye. Nagira ngo nkubwire nshuti yanjye, uri umutsinzi ndetse no kurusha.
iryo ni ijambo ry'Imana ubwo ni ubutumwa bwiza iyo ni impumeko y'Imana barya bakubwira ngo uzotsindwa uzobivamo uzaneshwa uza tuzagerayo tuzaja no mu ijuru hari ibikugose hari abarozi hari abapfumu hari ibyo bagutera n'ibiki izo histoire zose ni ibinyoma siko ijambo ry'Imana rivuga nagira ngo mbabwire icyago dufite mu bakristo cyatangiye kera intumwa zimaze gupfa zose hadutse abantu bazana ibitekerezo byabo n'ubu nyine nibyo bitekerezo biri mu bantu nibyo bintu bitwaye abantu icyago cyitorera uyu munsi rya Kristo si Satan n'ibihuha bitari mu ijambo ry'Imana n'abantu bavuga ibitekerezo byabo n'abantu bigisha iby'idini ryabo reka mbabwire iri jambo ndashaka kurishimangiraho kugira ngo nje kuvuga iki jambo ry'Imana ritubwiye imitegekere y'idini najya amabwiriza yose mugira mukavuga ngo twebwe twizera gutya ngo mu itorero ryacu nuko ryitwa ryanyu ni ryanyu nyine si rya Kristo amabwiriza na authority y'ijambo ry'Imana niwo murongo ngenderwaho n'urufatiro gusa rw'ijambo ry'Imana muve mu migenzo y'idini muve mu bitekerezo by'abantu muve mu z'abantu bibwira muve no mu buhanuzi buhanuzi bw'ibinyoma nta buhanuzi nta muhanuzi nta niyo wosigwa bakagusiga bakaguta muri Tanganyika y'amavuta tuzerekwa biruta uko bibiliya ivuga ubimenye neza ubizumve nubwo warasengewe kera uri ufite inararibonye ugasengwa muri 50 muri 50 batarageza imyaka 1000 ugasenga umwana wa Pawulo tuzazana ibindi bireze ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana niwe muyoboro abakristo barayobye abakristo bayobejwe n'ibintu bitanditse muri Bibiliya. Bibiliya ni ukuri ku ijambo ry'Imana. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, nk'uko umaze gusoma mvuze ngo oya, ahubwo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Uko ni ukuri. Muri byose turushishwa. Bibiliya ni ukuri ku ijambo ry'Imana. Pawulo aje kwandika ayerekana aduheza assurance iri ni ijambo riduha assurance yo kunesha dufite assurance yo kunesha dufite assurance yo gutsinda the bible assures victory bibiliya ntidusezeranya gutsindwa n'umunsi bibiliya idusezeranya iduha ukuri kuko tuzoneje kandi ndetse twananije Kristo yaratuneshereje tugomba kugendera muri victory ki tugomba kugendera muri mu bitekerezo by'abantu ibi bintu byose abantu bona mwumva bavuga ngo deliverance za programme za deliverance ntikotora delivra ngira deliverance ngwino muhoke ufite abadayimoni ufite imyuka mibi that is belittling the work of Jesus Christ no gusuzugura umurimo wa Kristo gusuzugura iki umurimo wa Kristo urakora deliverance urafa ku musaraba bibiri iravuga ngo ubwo umwana w'umuntu azabambwa azamanikwa azaciraho sekibi Satani urubanza kandi ubwo yazutse yanesheje abo bose kuki mutabwira abakristo ko Kristo yanesheje
anesha abadayimoni n'imyuka mibi mukaba mubabwira buri gihe ko abadayimoni babasaba ni kubera iki Yesu yaravuze ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri je yansize amafuta kugira ngo mbwirize abakene babwire ko babohotse bage ibiso yabivugaga kubera ko yari maja ku musaraba nibyo yasigiwe nibyo yaziye none muri kubwira abantu ngo ibyo Yesu yaziye ndi yabikoze icyatumye umwana w'Imana yerekanwa kwari kugira ngo amarihe imirimo ya Satani kwari kugira ngo ayise kwari kugira ngo amuparalize amuhindure ubusa amuhindure zero Satani seten zero en zero ganya nta kintu na kimwe ndagira nkubwire abantu bose bafite programme za deliverance batigisha deliverance ya Yesu Kristo yakoze ku musaraba c'est so de faux prophètes na abahanuzi b'ibinyoma kandi nta kindi bakeneye ni faranga ifaranga bakeneye bivuze ndi kuri kamera bivuze bizaje ku isi hose Yesu niwe wavuze ngo azakora deliverance na deliverance tugomba kubwira abantu ni ukubabwira ko Yesu yayikose mwizere Yesu imbaraga za Yesu zo kumusara ntabwo rero umuntu yaba ari muri Kristo Yesu ngo abe icyaremwe gisha ngo yongere kandi abe igikoresho cy'abadayimoni ntabwo umuntu yaba ari mu mwuka w'Imana yarakijijwe ngo yongere abemwe n'imbaraga z'umwijima ni ibitekerezo by'abantu muziki imitekerereze y'abantu ifungwa n'ibitekerezo by'abandi bibiri iravuga ngo twebwe dufite gutekereza kwa Kristo umuntu ufite umwuka w'Imana aba afite gutekereza kwa Kristo umuntu ufite uwakijijwe aba afite kamere ya Kristo ngo imbaraga z'Imana ngo zatugabiye ibintu byose ni gute ufite imbaraga z'Imana zaguhaye ibintu byose all requirements niko bibiri ivuga bibiri iravuga muri Petero wa kabiri igice cya mbere murongo wa gatatu kuko imbaraga z'ubumana bwa zatugabiye ibintu byose biza n'ubugingo no kubaha Imana tubiheshejwe no kumenya neza uwaduhamagarishije